nakuze mbana na papa na mama ariko igihe cyaje kugera menya ko mama umbyara atari we tubana kuko igihe cyarageze papa aranyica zaranganiriza ambwira ko mama tubana atari we wambyaye mu nda ariko nyine nkaba nge nari nzi ko nakuze ko nzi ko ari mama wanjye nzi ko mfite na musaza wanjye ariko musaza wanjye twavukanaga kuri papa gusa ntabwo twavukanaga ku babyeyi bose aribo mama navugaga byaje kugenda gutyo nge natangiye ubuzima bushyashya ubuzima bubi butameze neza ntangira gutotezwa ntangira gukubitwa buri kimwe cyose ntangira kutarya bitewe nyine n'umubyeyi nari mfite witwaga mama ko papa we yari azi ko nitabwaho mu buryo bukwiye bwose ariko siko byari bimeze kuko we ntabyo yari azi igihe cyarageze papa akageza muri weekend akambaza uko meze nkamubwira ko meze neza ariko mu by'ukuri muri njye mu mutima mfite ikibazo gikomeye n'ibikomere byinshi bitewe n'ibyo nabonaga n'ibimbaho numva ntangiye no kwiheba igihe kiza kugera baba bagiye nko kurya akarura agasangira n'umwana we ubwo mu gihe ibiryo bisigaye akari byonya byaba bidasigaye nabwo sindye ubwo biza kumera gutyo papa kaza akabaza se umwana bimeze bite akamwereka ko rwose nta kibazo gihari kuko yarambwiraga ati nubivuga niwibeshye ukabibwira papa wawe ikintu cyaje kubaho nyuma nuko naje kuba ndi mu cyumba umusaza wanjye uwo tuvukana kuri papa ari we nita musaza wanjye ari we muhungu twabanaga aho ngaho turi abana babiri ndi mu cyumba araza ashaka kumfata ku ngufu ariko kubigeza aho umunsi umwe nari ndi mu cyumba nanone hari ibyo ndimo ngiye kubona mbona araje na mama we ngira ngo bajye kuntoteza nk'ibisanzwe ariko siko byagenze kuko ngeneye narabyakiriye arangije mama we aratangira ntuka nyine ambwira nabi nk'ibisanzwe ngira nyine ni ibisanzwe ako siko byagenze arangije aramfata bona nabyo uratwite none wa mugore kugutoteza birakomeje yamaze no kumenya ko yewe utwite yakomeje akajya kuvunisha cyangwa se yakugiriye muwe none nk'umuntu utwite anabizi none uko ari n'umwana we ntabwo yangiriye muwe pe sinabeshya pe ntabwo nabeshya ngo njye ngo mvuge igihe cyaje kugera ndabivuga ariko kugira ngo mbivuge hari Hello people nizere ko mumeze neza cyane mu mudukurikirana muri mu bice bitandukanye hirya no hino ku isi twa twongera kubasuhuza no kubaha ikaze mu biganiro bitandukanye bya Dream TV nitwa Patrick wakoze cyane kudukurikirana no kubana natwe uyu munsi tugarukanye n'umwari mwiza cyane cyo kuba tuganira uraza kuba umenya niki azani yabakunzi ba Dream TV muri rusange twatangira tumuha ikaze tuguha ikaze kuri Dream TV murakoze cyane meze neza nta kibazo na amahoro yego watangira bigira abadukurikiranye nitwa Uwase Rosine yego haba ndumukobwa nyine nkuko ubibona Uwase Rosine tugwa ikaze kuri Dream TV yego amaze kwibwira abantu hanyuma by'umwihariko ni iyihe nkuru uzaniye abakunzi ba Dream TV okay nkanjye nk'umukobwa navuze ko nitwa Uwase Rosine inkuru yanjye mbazaniye ni yerekeranye ku buzima bwanjye aba ari ubuzima bwanjye nakuriyemo nabayemo ariko kubwo impamvu zigiye zitandukanye uko nzi ko hari abantu benshi bibaho bangana nanjye b'urubyiruko nkanjye niyo mpamvu nashatse kuba nakora ikiganiro namwe kugira ngo mbashe kuyibagezaho kuko numva ko wenda hari abo byafasha yego imeze gute abantu bateze amatwi kugira ngo bakurikirane nyine uko bimeze uburyo bw'inkuru yanjye ukuntu iteyemo ni ubuzima nakuriyemo nakuze navutse mbana na mama na papa ariko nkaba nari mfite na musaza wanjye wundi ariko ari muto kuko twarutanagaho nk'imyaka ibiri cyangwa umwaka umwe yego noneho icyo gihe
nari nyiri muto cyane ntago nari nkuze cyane nabusaga nkaho ndi mu myaka 5 aho ngaho kuzamora icyo gihe nabayeho mu buzima bubi bukabije buteye igikomere nyine ku buryo naje kugira igikomere cyo kuba narabaye muri ubwo buzima bitewe n'ubuzima nabayemo sorry ah rero nakuze mbana na papa na mama ariko igihe cyaje kugera amenya ko mama umbyara atari we tubana kuko igihe cyarageze papa aranyica zaranganiriza ambwira ko mama tubana atari we wambyaye munda ariko nyine nkaba nge nari nzi ko nakuze ko nzi ko ari mama wanjye nzi ko mfite na musaza wanjye ariko musaza wanjye twavukanaga kuri papa gusa ntabwo twavukanaga ku babyeyi bose ari bo mama navugaga byaje kugenda gutyo nkura muri ubwo buzima nza kumenya ukuri nyine ko umuntu mbana nawe ari we mama atari we mama wambyaye munda igihe cyaje kugera papa aza kubona akazi ariko akabona ko akazi yabonye kari ko kujya akora ariko agataha muri weekend gusa yego igihe kiza kugera ajya ku kazi cyo gihe natangiye ubuzima bushyashya ubuzima bubi tameze neza ntangira gutotezwa ntangira gukubitwa buri kimwe cyose ntangira kutarya bitewe nyine n'umubyeyi nari mfite witwaga mama ko papa we yarazi ko nitabwaho mu buryo bukwiye bwose ariko siko byari bimeze kuko we ntabyo yarazi igihe cyarageze papa akageza muri weekend akambaza uko meze nkamubwira ko meze neza ariko mu by'ukuri muri njye mu mutima mfite ikibazo gikomeye nibikomere byinshi bitewe nibyo nabonaga nibimbaho numva ntangiye no kwiheba igihe kiza kugera mama akajya ntoteza akajya nkubita akajya nyima ibiryo akankoresha imirimo ivunanye ku buryo n'amasaza wanjye byageze hagatangira kumfata nabi mu buryo budakwiye bitewe nuko mama we nyine yabishimishiragamo kuko mama we yerekanaga ko ari wakunda cyane kundusha njyewe mbese ntari umwana mu rugo ntari umwana nk'abandi ari wakunda cyane ku buryo yanabinyerekaga ku buryo niyo yajyaga ahantu yazana n'ibintu nyine akari wabiha njyewe nyine yanamuga ku buryo nakuriye mu buzima bwe hahandi n'imyenda ntagiraga imyenda kandi papa yarohezaga n'amafaranga yamuha akamuha amafaranga yo kujya kugura imyenda akagurira umwana umwe njyewe ntangurire ariko mu by'ukuri papa yabara akamwereka ko ibintu byose bimeze neza buri kimwe cyose ngifite atari ko bimeze mbibana gutyo ubuzima burakomeza noneho yawe tubwe yaba agiye nko tubwe baba bagiye nko kurya akarura agasangira n'umwana we ubwo mu gihe ibiryo bisigaye akaribyondya byaba bidasigaye nabwo sindye ubwo biza kumera gutyo papa kaza akabaza se umwana bimeze bite akamwereka ko rwose nta kibazo gihari kuko yarambwiraga ati nubivuga niwibeshye ukabibwira papa wawe igihe azazira hose umenye ko utazaba ukiri muzima uzahita upfa kandi uzaba nta buzima nyine uzaba ugifite ubwo nanjye nabireba koko nkumva ko ari byo nyine papa ntiyabimenya akajya abona nyine akomeza akajya ku kazi akaza muri weekend igihe yazaga nyine yabonaga ko ibintu bimeze neza none hari ikintu cyaje kuba nyuma y'ibyo ngibyo byose byabaga nyine nubwo nawicagamo ariko nyine byageze aho ndiyakira nyine numva ko ari bwo buzima bwanjye bwo kubamo numva mbese nibwo buzima ariko nanone nkagira ikibazo cyo kwigunga nkibaza se ubu buzima nyine nibwo nateguriyeho cyangwa kubera iki bimbaho kwese ninjye bibaho ngenge nyine nkabyibaza ariko byageze aho nanone ndabyakira ikintu cyaje kubaho nyuma nuko naje kuba ndi mu cyumba uwo musaza wanjye uwo tuvukana kuri papa ari we nita musaza wanjye twabanagaho ngaho turi abana babiri ndi mu cyumba araza ashaka kumfata ku ngufu ariko kuko twasaga nk'aho turi mu rugero rumwe biza kwanga ntiyagira ku cyo yashakaga ubwo
mu gihe byanze ndamunanira pe icyo gihe namurushije imbaraga nyine nange sinza abantu nazikuye arangije ngira imana arangije arabireka ibyo yaragamije arabireka ariko nuko nayo namurushije imbaraga twarwanye bimwe bikabije birangije arabireka ariko biza kurangira nubwo yabiretse ararakara byatari ngira ngo wenda birarangiye kuko namurushije imbaraga wenda ngira ngo birangiye kuko yabonaga ko wenda namurushije imbaraga wenda bitazongera ariko icyakurikiyeho byarakomeje yaje kubibwira mama we arabimuganiriza noneho aho kugira nk'umubyeyi wavuga ati umwana wanjye ari mu nzira mbi ahubwo nk'umubyeyi yaramushyigikiye aramushyigikira ibintu mbese aho kugira avuga ati mwana wanjye wenda dore ni mushiki wawe nta wagakwiye gukora ibintu bimeze gutya ahubwo we yaramushyigikiye nuko bigeze aho umunsi umwe nari ndi mu cyumba nanone hari ibyo ndimo ngiye kubona mbona araje na mama we ngira ngo we bagiye kuntoteza nk'ibisanzwe ariko siko byagenze kuko ngeneye narabyakiriye arangije mama we aratangira ntuka nyine ambwira nabi nk'ibisanzwe ngira nyine ni ibisanzwe ariko siko byagenze arangije aramfata aransunika ngusha ku gitanda ngira nyine ni kuntoteza bisanzwe arangije ikintu yakoze yabwiye umuhungu we ati ngwino hano nibaza ibigiye kumbaho nyine biranshanga ndareba noneho arangije mama arangije afata aramfata nkuramo imyenda ari kunkuramo ikariso nawe ati se urashaka iki ngo arantuka ngo uvanamo ngo amanura ku ngufu arangije abwira umuhungu arabikora nyine ariko abifashijwemo na mama we nyine ni ukuvuga ngo yamfashe ku ngufu abifashijwemo n'umubyeyi we mama we uwo nita ko yari mama nuko bigenda gutyo muri ubwo buryo abikora muri ubwo buryo na mama we aramufasha arakora ibyo akora ararangiza aragenda ariko nyuma yaho byaje kubaho nibaze nyine ibintu byambayeho n'uburyo nyine nk'umubyeyi atinyuka agakora ikintu nk'icyo bibaho ariko ndabyihorera icyo gihe ariko mbere y'uko ibyo ngibyo basoje yahise avuga ati ibintu bibaye ntabwo ntuzigere n'umuntu n'umwe ubibwira yaba papa wawe yaba n'undi uwo ari we wese nta muntu n'umwe ukwiye kubibwira kuko nubimubwira urabizi ikintu cyakubaho urakizi njye siniriwe nkivuga ayo niyo magambo yambwiye kubw'ubwoba nari mfite nanjye ntabwo nigeze mbivuga ariko naratuje papa araza nk'ibisanzwe nk'uko aza muri wikendi amaze amakuru ariko nawe akabona ko hari ikintu cyahindutse ubwo byari bigeze kuri reve ikomeye cyane ahambaza amakuru ndamubwira meze neza ngo se ko mbona usigaye wigunza ati meze neza nta kibazo birarangira nuko ariko igihe cyaje kugera numva impinduka muri njye mu mubiri nk'umuntu nyine wakoze nk'umuntu ibyo bintu byabayeho nyine ariko nagiye kwa muganga ngura test ndaza mu rugo ndatestinga nsanga uko noneho uko byari biri noneho byarengeje urugero nsanga ndatwite nuko nguko byagenze ndicara nitekerezaho ndarira ariko numva ko n'ubundi nta ruhare nabigizemo ariko nanone nkumva ko ari amakosa yanjye kandi mu by'ukuri ni uko nguko byangendekeye tugaruka nyuma none dutangira story yacu nyine byakubagaho ariko papa wawe watangiye nyine yabigusobanuriye nyuma wari uzi ko ari basaza wawe wari uzi ko ari mama wawe kubera icyo byose byakubagaho bitangira bitaragira aho bikomeye utabibwiraga papa wawe ni ukuvuga ngo njyewe ukuntu nakuze mbona mbana na papa na mama
ariko tuba mbere yuko ibyo ngibyo iyo story banukuwa ngo sinzi ikintu cyahinduye mama nange ntago mbizi gusa mbere byari bimeze neza ariko mbere aho yaho papa yambwiye ko atari mama ni hi ibintu byahindutse sinzi icyabiteye nange ntago mbizi kugeza iyi saha ntago ndabimenye papa yabaga ari hanze mwaravuganaga twaravuganaga kuko we ya akazi yari afite yazaga muri weekend nibwo yatahaga aje mu rugo n'ese mwavuganaga akubaza we umeze neza wamubwira gukye namubwira ko meze neza of course ko nta kibazo mfite ibintu byose bimeze neza buri kimwe cyose kimeze neza mbese amakuru yose nkamubwira ko meze neza ariko mu by'ukuri siko byari bimeze kuko nayo narashyizweho ko nta kintu ngomba kumubwira nta kintu agomba kumenya kuko bari bazi ko ankunda nta kibazo ngiraho twese dufata nk'abana mu rugo ariko ikintu yaratazi nuko njyewe nari mbayeho muri ubwo buzima nk'umwana we bwite yego ntabwo byari byoroshye hanyuma papa wawe nta mukozi mwagiraga mu rugo mwari mubayeho mute mbere umukozi twaramugiraga ariko nyuma yaho papa maje kubona ku kazi umugore yaje guhinduka umukozi aramwirukana aravuga ati ngo tuzajya tubikora ariko mu by'ukuri nyine numvaga nyine ko twese tuzajya dufatanyiriza hamwe ariko siko byagenze ahubwo ni njye wabaye umukozi yego n'urese papa wawe nyine iyo mwavuganaga niki cyatumaga nyine igihe n'igihe yaje tuvugana kuri telefone n'ibyo urabimuyishe ariko si n'igihe yaje kuki utamubwiraga ko byakugendekeye urumva ntago nagombaga kubimubwira kuko urumva mama uwo nita ko ari mama yari yarashyizeho ko nyine mu gihe nabimubwiye nzaba ntakiriho ni ukuvuga ngo yavuze ko azanyica azashaka uburyo bwose ntava ku isi nyine kuko urumva ntabwo yashakaga kuko nawe abanza hari yarabizi ko ibyo akora atari byo nuko byagenze rero nagenderaga ku mategeko ye nyine hanyuma ukomeje kuba muri ubwo buzima umunsi wa mbere ajyagere kugufata ku ngufu biranze ariko nyine uracyara urugamba none se wa mama we wajya kumuganiriza wigeze umuganiriza mubwire ibyo umuhungu yashatse gukorera oya ntago nigeze mbimuganiriza kuko urumva yumvikanaga n'umuhungu we cyane kuko njyewe yari okay njye naramutinyaga cyane ntago nabaga open kuri we ngo mubwire buri kimwe cyose nshaka ntago byashobokaga kuko yarantotezaga handi nyine urumva nk'umuntu ubu uhora aguhoza ku nkeke ntago wamwisanzuraho nk'uko bikwiye ni ukuvuga ngo njyewe nabaye muri ubwo buzima ahubwo umuhungu we aba ari wujyayo aramuganiriza nyine aho kugira ngo basi amfashe ahubwo afashe umuhungu we muri ibyo bikorwa nyine nuko nguko byangendekeye njye gukoreshaga imirimo yo mu rugo uwo mugore we nta kazi yagiraga ntako yagiraga kuko twese twirirwaga mu rugo rimwe na rimwe yaragendaga akajyanwa mu nshuti ze buri kimwe cyose nyine cyo mu rugo ninjye wagikoraga niyo umuhungu we yagiraga ngo basi akoze ku kintu runaka agiye kugikora nk'imyenda ye tuvuge byose yavugaga ati bihe iryo shyano cyangwa akavuga andi magambo menshi mabi ntavuga ahangaha akaba ari njye ubikora mu by'ukuri nyine n'umuhungu we nta kintu na kimwe yakoraga habe na kimwe nubwo ngo n'umunsi wa mbere abigerageza nabwo warabimutekerereje yego hanyuma umaze kubimutekerereza nyine ubona nta kintu wabikozeho ariko nyine urugamba rurakomeje kubana nabyo noneho turi ku munsi nyine izina bazana watubwiye ko nyine wabonaga ari ibisanzwe ariko ako ntibagutotezaga nyine wabonaga aje nyine bisanzwe byatangiye gute noneho nk'uko navuze ngo nabonaga nk'ibisanzwe byabaga kurumva ubuzima nageze aho ndamumenyera mbona ko nyine ari ibisanzwe bimbaho noneho kuko nyine ngiye nari ndi mu cyumba igihe yazaga rimwe na rimwe akaza wenda aryamye agahita nkoresha nk'ibintu wenda bidakwiye gukorwa niba nari nsinzi wenda mvuze ati ngiye kuruhuka agahita avuga ati genda woze ibyombo niyo byabyogeje akavuga ati genda ubyoze ntabwo byogeje neza ni ukuvuga ngo ngiye icyo gihe naje kubimenyera kuko yazaga akankoresha icyo ashaka nyine buri kimwe cyose njye nagize ko ari byo aje nyine n'ubundi kunkora nk'uko umbyutsa ati genda ukore iki mu buryo bwe nyine yumva ashaka ariko nyine navuze ko
siko byagenze ahubwo ni ndi plan bari bamfite wonyine yo kuba bakangiriza ubuzima bwanjye bakabushyira mu kaga no kunguko byaje n'uko cyo twatekereje na kote hano hantu wana hava ko mbono ubuzima bwanjye wamenye ushobora kuzajya mu kaga wari muto cyane ku buryo nyine byo nitabitekereje cyangwa wakomezaga nyine kugira bwa bwo nge nari mfite ubwoba byo nabitekereje nabyo ariko ndavuga se najya hehe kandi hanari ho mu rugo ndavuga ati ngiye nabwo papa yabimenye cyangwa ntanabimenye bitewe nyine nuko ubuzima bwari bumeze kandi nta kintu yinakamubwiye nukuvuga ngo na kubwiye ko naje kuba muri ubwo buzima igihe kiza kuba kinini nza kwiyakira ndiyakira pe hahandi usiwahandi umenyera ikintu nyine ukavuga ati irimo nta kintu mfite cyo kuba nagikoraho na kimwe ariko nyine ukakira ubwo buzima ni uko nguko byagenze kuko nta handi nari ubuge kandi natekerezaga kuri papa cyane nkavuga se nimbona nabona nagiye arabifata ute aratangira kumbaza impamvu kandi ubundi nubwo ari bubembaze sindi bumubwire yego ntabwo byoroshye hanyuma nyine ukomeje kuba nyine uvuga uti nabuzima nabwakiriye ariko noneho hajemo n'inda inda ntabwo uri buze kuyihisha nabwo waje gukomeza kubihisha papa cyangwa se mbere yuko tugera ku cyo guhisha papa wabimenye gute none uko twite naje kwitekerezaho bitewe n'impinduka nabonaga kuko naje kumva ntangiye kugira ikintu cyo kuba nagira intege nkeya mu mubiri nkumva mfite ubunebwe nkumva nshaka kuryama cyane nkumva nyine ibintu bitangiye nkumva bimwe bitangiye kumurira nabi nkumva meze nk'umuntu urwaye ndavuga ati okay nta kuntu najya kwa muganga kuko sinari ubwire uwo mama kandi rwose naramutinyaga cyane bimwe bishoboka kuko urumva nk'umuntu waba waragukoreye nk'icyo kintu noneho ari gufasha nk'umwana we ntago wamubwire ibyakubaye yego urumva iyo mbimubwira guhita avuga ati wandaya wenyine buri kimwe cyose ariko n'ubundi byaje n'ubundi nyuma kuba byamenyekana atangira kunuka igihe yamenyaga ko ntwite ariko nagiye kwa muganga ngura test mu kugura test ndagenda ndi testinga ndareba ukuntu ubuzima bwanjye bumeze yes nsanga ndatwite hanyuma wa musore ariko mwaraganiraga mu rugo oya ntabwo twaganiraga kuko iyo yashaka kumvugisha n'ubundi nawe yazaga ntoteza nk'uko mama we yabikoraga ni ukuvuga ngo mama we yaragiye nawe arabimutoza amwumvisha ko nyine ntari umuntu nyine ntagomba kubaho neza nk'abandi cyangwa mvugishe neza nk'abandi nawe yazaga ambwira nabi ni ukuvuga n'ikintu cyose yabaga akeneye nabwo yazaga avuga nabi nyine mu buryo bubi cyane yego none si noneho umaze kumenya ko twite papa wawe wakomeje kubimuhisha nanone nyuma yaho papa yaraje abona ko nyine nabivuze ko hari papa nawe yaraje abona ko harimo kwigunga mu buzima bwanjye sinkivuga ntabwo nkiri wa wundi azi nyine narahindutse ambaza nabwo narabimuhishe sinahita mbimubwira ntabwo nahise mbimubwira mbwiye ko nta kibazo mfite meze neza rwose ari amahoro ariko we nk'umubyeyi nyine nawe yarebaga kuri akabona ko hari ikintu ndimo kumuhisha yego ntabwo nahise mbimubwira ako kanya hanyuma wakomeje kubana nabyo uratwite noneho wa mugore kugutoteza birakomeje yamaze no kumenya ko yewe utwite yakomeje akajya kuvunisha cyangwa se yakugira impuhwe noneho nk'umuntu utwite anabiziwe noneho ko ari n'umwana we ntabwo yangiriye impuhwe pe sinabeshya pe ntabwo nabeshya ngo ngeho ngo mvuge ibyo yakoze kandi atarabikoze nta moyangiye kuko ahubwo umubabaro wagize wakomeje kwiyongera kuri njyewe kuko n'ubundi nawe ibikorwa bibi byakomeje kuba yabikora abyongera kurushaho yego abyongera kurushaho n'ubundi akomeza aragutoteza yego niko ufite inda niko ukora n'iyo mirimo byose no gucika intege bitangiye kuza avuga ko inda nayikuye ahandi nirwa nzenguruka mu bagabo nyine ibintu nk'ibyo nyine amagambo mabi ameze gutyo nyine akomeretsa cyane kandi mu by'ukuri watekereza ugasanga nta ruhare na rumwe wigeze ubigiramo cyangwa se ukanasanga wirirwa mu rugo nanagawoshye ujya ubona ko kugenda bo barahirirwaga uwo musaza wanjye we yarahirirwaga ariko ntago ari cyane kuko yabaga ari ku ishuri kuko nanjye igihe narigaga nk'abandi bose ariko igihe cyarageze bankura mu ishuri ariko papa we yari azi ko niga ariko ntago
ariko byagenze nyine nawe yakomeje akambaza niba niga ariko ntago nigaga kuko umugore yari yankuye mu ishuri ari umwana we wiga gusa nawe hari igihe yajyaga mu nshuti ze ariko njye sinavaga mu rugo nyine urumva nini narabaye nk'umukozi kuko nabuze ko mbere twari dufite umukozi baramwirukana numva nyine ukuntu byayimeze ni njye wari warabaye umukozi buri kimwe cyose yego ari njye ugikora papa we yakaza kwa gatanu nyine ariko iyo yazaga bagufataga gute bamfataga neza cyane akamvugisha neza kandi na papa nyine ukubwe yabiye agakavuga ati kuko rero narebaga no kuba nabibwira na papa n'ukuntu papa ziko umugore wankunda n'uburyo nyine yabibonaga kuko nyuma yaho hari igihe umunsi umwe nigeze kugerageza kuba nabimubwiraho gato umugore we araza atangira kuvuga nyine amagambo meza nyine amwereka ko nyitayeho amfashe neza nta kibazo ariko siko byari biri nyine abihisha tubihisha muri ubwo buryo nyine ako njye nuko ngo njye ngiye gufata umwanzuro wo kubivuga ariko icyo gihe ntibyakunze papa yari azi ko amfata neza mu buryo bwose bushoboka nuko ngo niyo nza kuba nabimubwira icyo gihe ntabwo yari gupfa kubyemera yari buhita avuga ati oya nuko ngo yarazaga akabona aragufata neza kuri buti nina ngo ngo bamfata n'abarangira umusaza wawe yego ariko nyine ubunango nawe weekend ibyo byose wabonaga gahenge nuko ubona uragufasha n'imirimo ariko weekend yarangira nuko njye gasura muri bya bibazo nuko uvuga ngo papa iyo yabaga hari muri weekend ibintu byose byagendaga neza mu rugo niyo wenda habagaho nk'ikibazo runaka byabaga wenda ari nko mwibanga nyine rikomeye cyane ku buryo papa atabimenye nukuvuga ngo papa nk'iyo yamaraga kuba agize ati ndagiye bye adusezeye twese nukuvuga ngo ibintu byose byahitaga bihinduka bigasubira uko byari bimeze nyine nta nkuba niba tuvuge twafatanyije kare tuvuge wenda nk'umunsi wenda nko ku cyumweru papa yiriwe mu rugo wenda araza kugenda nka nimugoroba nukuvuga ngo mama yaratekaga agategura buri kimwe cyose nyine mbese akavuga ati genda uburyame ariko umenye ko papa wawe nava hano nawe urabizi uzi icyo ushinzwe uzi icyo gukora kandi ntuwibeshye ngo uravuze ngo ugiye kwicarana nawe ngo mbone muri kuganira ni ukuvuga ngo ntago icyo gihe papa yagombaga kumenya ko nyine mbayeho muri ubwo buzima kuko urumva mama buri kimwe cyose yaragikoraga akabona ko twese abana dufashwe kimwe ariko atari ko bimeze yego hanyuma none papa wawe umunsi yabaga ari bose mu rugo byaga bimeze gute nuwe ngo kenshi papa yakundaga kuba ntabwo yazaga mu gitondo cyangwa ku manywa ahubwo yazaga nimugoroba nuwa ngo nirirwaga muri bwa buzima nyine nk'ibisanzwe nimugoroba hagera ibintu akaribwo bihinduka yego ariko nyine igihe ahari abantu bafashwe neza ubwo uti naramutse namutekereje nyine bimbaho ntiyabyemera ibyo biba byabaga mu gihe kingana iki byabaga mu gihe kirekire kuko ntago ubitewe n'uburyo mama yamfatagamo papa hari ntago papa yari bupfe kubyemera kuko ni icyo gihe iyo papa yabaga hari navugwaga neza iyo papa yakeneraga kuba hari ikintu yamvugaho tuvuge nka papa ati umukobwa wanjye ndabona ameze neza warakoze arimo aramushimira urumva mama yavugaga ati nanjye mbere umwana mwiza akantaka koko ariko siko byabaga bimeze yabaga ari kumubeshya urumva nta hantu nari buhereyo kujya mubwire ngo mama mfata gutya na gutya kandi yamwumvishe kuvuga niyo nari kuba nabimubwiye ayo kuvuga ati ni njye umusuzugura ni njye kibazo kuko urumva yamwumvishaga uburyo ari wowe mubi akavuga ati icyarimwe akavuga ati ni umwana mwiza ni umukobwa mwiza ariko nyine rimwe na rimwe hari igihe acishamo akananira noneho papa agahita amubwira ati humura rwose azahinduka niba nta kibazo cye kindi ni iby'ubwana nyine gusa ujye umwihanganira ariko urumva ntago nawe ujye mubwire ngo papa gutya na gutya ntabwo wowe upfe kubyemera twasobanukiwe ko uwo muntu nawe yari mama wawe n'uwo mustipe ntabwo yari musaza wawe ariko yari umwana yabyaranye na papa wawe uwo mugore wundi uwo musaza wanjye ni ukuvuga ngo twavukanaga kuri papa ariko tutavukana kuri mama ni ukuvuga ngo njye nari mfite mama wanjye
wambyaye nyine ariko atari we tubana aho ngaho yego kuba ngo mu mama yarimo ka data niko nabivugara n'use uwo mutipe papa we yabaga yaje we yamufataga ati twese yadufataga kimwe papa ntago yari ameze nka mama uwo nguwo nita mama ariko ntago yari ameze kimwe twese papa yadufataga kimwe nyine nk'abana ariko mu gihe ibyo ngibyo byose byabaga uwo mugore nita uko ari mama yabyaramubabazaga cyane kuko yumvaga ko umwana wari ugomba kwitabwaho kurusha njyewe yego ntago rero papa we yari ameze kuryo kuko ibyo ngibyo papa byose ntabyara yarazi yarazi ko n'ubundi uko adufata n'uwo mama ariko adufata bose bafata hanyuma nyine urabyakire wakire ko ugomba gukomeza kuba muri ubwo buzima ubi gutyo ukora iyo mirimo meze gutyo umukozi ese ntago ajya gutekera wenda ntago bivuze ariko ntago ajya kubwira papa tewe se wazashatse umukozi oya ntago nagombaga kubimubwira kuko umukozi bamwirukanye baramwirukanye kwera njyewe ngo kujyara njye nyine ujye ubikora ntago nari bubimubwire kuko bari barambujije bari baravuze ko nyine n'injye ugomba kubikora ntazigera ntushobora mvuge ngo bashaka ko ndi mukozi kuko n'ubundi ibintu byo gushaka umukozi papa ntago ari we wabijyagamo cyane kuko urumva papa ntago yabaga hari ari mama wabaga uhari gusa mama ni ukuvuga ngo papa we yaje kubaza na mama impamvu umukozi adahari avuga ngo ayimuhaye akaruhuko ngo iwabo hari ikibazo cyabaye papa ntiyabigira ibintu birebire nyine kuko yari azi ko wenda mama abikora nyine akazi ko mu rugo nyine nk'ibisanzwe imirimo yo mu rugo ni mama uyikora ariko ntabwo yari azi ko umwana we bwite yibyare ari wuyikora yego ntabyo yari azi kuri telefone nyine umeze neza ariko waba ufite n'agahinda cyane ubora ngo ubivuge bikanga ntabwo nari ubivuge kuko nyine ntawe nari mfite ntura ko gahinda kuko n'uwo nari mfite wowe kandi umva yaragufataga kimwe yarabaga se ko mubayeho neza kuki wabimuhishaga papa impamvu nabimuhishaga urumva nakubwiye ko mama ari we wari we kibazo mama yambwiye ati uzibeshya nubwo ibaze ko yanambwiyaga ati niwibeshya ukabwira papa wawe tuzareba umugore hano muri iyi nzu cyangwa utanga amategeko muri iyi nzu urumva nawe nk'umuntu nk'umubwiye gutyo nk'umuntu mukuru ntago wari burenge ku mategeko bitewe n'ibintu yagukoreraga nawe wagira ubwoba ari wowe kuko ngiye naramutinyaga cyane nkumva ko ngomba gukora ibyo mbwiye nyine byose kandi koko nagombaga kubikora yego wagombaga kubikora birumvikana wayo muri ubwo buzima butoroshye ariko noneho tugaruke ku nda ufite n'inda komeje gukora iyo mirimo se ntiyakuraga papa wawe ngo agireho abimenye ese wa mugore yakomeza kubutoteza akubwira ngo ikikandi azi ko aribo babikoze n'umwana we ese rimwe na rimwe wajya kugira umujinya ukumva nyine wamubwira uti nyamara nimwe mwabikoze igihe cyaragiraga bitewe nyine n'uburyo natotezwaga kugira ngo nyine agahinda kanjye basi numve ko kagabanutse hari igihe najyaga mu cyumba nkarira cyangwa naba wenda hari ibyo ndimo nkajya nkumva nyine agahinda nkagenda nkarira nakumva nduhutse nkongera nkakomeza ibyo nari ndimo nk'ibisanzwe kuko urumva nta muntu nari mfite naganiriza sinasohokaga ntago mbese nari umuntu nyine waho wo mu rugo udafite wo kuba wavuga ngo ajyana ntago nari mbyemerewe ntago urwo rushya se nari urwakende kuko umuntu nari mfite kuba nabibwira niwe wankoreraga ibyo byose yego nta nshuti zindi wagiraga wajya gutekereza ibikubaho ntazo ni ukuvuga ngo inshuti nari mfite yari uwo nguwo uwo nita musaza wanjye kandi urumva nawe igihe cyarageze arahinduka kubera mama we ibintu byose mbaho muri ubwo buzima nyine niyo ngo we ntabwo yari mubi ahubwo yahinduwe na mama we ntabwo yari mubi yahinduwe na mama we kuko urumva no kuba yantera inda ni mama we wabigizemo uruhare kuko mama we yaramufashije baza kunda byose akamfata ku ngufu muri ubwo buryo ari mama we ubigizemo uruhare ni ukuvuga ngo nyine buri kimwe cyose ni mama we watumye ahinduka yego niyo nshuti nagiraga ko ntago nkiga ntago nari nakamenyanye n'abantu benshi cyane navuga ngo ni inshuti ntago urwo rwego nari nakarugezeho cyane yego ntago biba byoroshye hanyuma hakomeje kuba muri ubwo buzima nyine butoroshye no kubivuga ariko nyine baragukandamiza wikendi ikagera ukongera ugasa n'ubonyemo agahenge ntago byoroshye nyine mu rugo ntago bakubwira neza yaba umusore yaba n'uwo nguwo witaga mama wawe ariko nyine ubuzima burakomeza ariko
ikiriho kugira ngo umuntu udukurikiranye zo kuramo isomo kuba umuntu yacyishika ibimubaho kubera wende terabwoba bamushyiraho ingaruka nyine ziza ziba ari nk'izo ngizo umuntu nk'ibyo ngibyo byarabayeho nawe story nk'iyo ngiyo bafite nyinshi byabayeho akwiye gukuramo iki ni ukuvuga ngo iyo uhora mu itotezwa rimeze gutyo nta muntu uganiriza kuko uba wumva ubayeho wihebye bawumva uri wenyine nta kintu na kimwe urumva nk'umuntu uba ubana n'ababyeyi ni ukuvuga ngo urukundo rw'ababyeyi uba ufite kuba baguha cyangwa kuba wowe wabona ntabwo uba urubona mu buryo bukwiye ni ukuvuga ngo nta rukundo wowe muri wowe uba wumva ko nibyo navugaga kuba wumva wihebye nta rukundo nta muntu uba ugukunda ni kuba muri wowe wibwira bitewe n'ubuzima uba urimo kunyuramo si byo ikindi ariho ingaruka mbi ziva no kuba ushobora kuba no kuba yakiyahura bitewe no kwiheba cyane n'agahinda kenshi guhora ubwirwa amagambo mabi hari igihe umuntu akubwira turi ikigoryi uri igicucu nyine ukumva kuri cyo bitewe n'uburyo nyine yabikubwiye kandi buri gihe ahora bigusubiramo bikagenda bikajya mu mutwe wawe nyine bikagumamo nta cyizere wigirira mu buzima bwawe kuko uba wumva uri wa wundi nyine nta gaciro uhabwa nyine uba wumva nta hantu na hamwe wajya ngo uhabwe agaciro kuko ari bwo buzima waba waragumyemo ikindi nta guvuga uhora wigunze niyo ugerageje kuba wajya no mu bandi cya kintu kiguhoramo cyo kuba wumva witinya ufite ubwoba ndi igicucu nta bwenge ngira ya magambo nyine agahora ahora mu mutwe urumva ntuvuge bawe ugahora wigunze nyine uri wenyine ibyo byose nyine nibyo bigenda bikubaho mu gihe uba muri ubwo buzima ubayeho wenyine nta muntu ushobora kubwira ikibazo ufite ibyo byose nibyo ugenda uhora nabyo bimwe mu bintu bakubwiraga bazagukorera nuramo kubivuze byari bihe kuri umuntu ashobora kumva ko wamugana ibikanganya akaba ati wamugana uyu muntu kugira ubwoba byari bifite ishingiro nuwa ngo urabona nk'iyo mama yantotezaga abi cyane no kunkoresha imirimo ivunanye kuko na ya no kunareba gase nimba ivuga ubundi nta kintu nyine nkareba nkabona nyine nta n'umuntu mfite n'umwe wo kubibwira wo kuba nabibwira ikindi byanteraga ubwoba nyine wese nimba ivuga ese hari ikiri buhinduke noneho bibaza yuko umuntu akubwira ati ntuvuge iki kintu turareba niba ari njye mugore ahangaha turareba umugore uwo ari we ahangaha muri urugo kuko urumva nawe ibyo bintu byagutera ubwoba ikindi yambwiraga ati nzakwica akavuga ati nzakwica nuramukubibwiye papa wawe nuramukugize hari icyo uvuga kuko urumva nta muntu n'umwe wari ubizi byaberaga mu rugo byose nta muntu nari nziranye nawe impamvu yambwiraga ko zanyica usinzagiye umuntu n'umwe mbibwira ko yakekaga ko wenda hari abo naba nzi hanze tuziranye kuko yumvaga ko wenda papa we sinabimubwira bitewe n'uko yambwiraga akavuga ati nihagira n'umuntu n'umwe kuko yumvaga wenda niba hari uwo nabibwira hanze yazahindukira akabibwira ndi akabibwira papa papa yarangiza akabimenya ugasanga abimenye muri ubwo buryo niyo mpamvu yavugaga ko azanyica yego rero nkagira ubwoba bwo kuba nabimubwira igihe cyaje kugira rero birangira utabivuze turimo turagana ku musozo kugira ngo wenda tukureke wenda nibishoboka tuzongera tuganire ubutaha kubera nyine umwanya utadukundiye neza igihe cyaje kugira ukomeza ubu kubana nabyo cyaje kugira urabivuga ubibwire papa wawe cyangwa se waravuze uti reka nkomeze nurire batazanyica igihe cyaje kugera ndabivuga ariko kugira ngo mbivuge hari ibintu utayishyira n'ibindi irimo cyangwa ikunda ko iminsi ishira igenda ikura kubisha ntabwo bigikunze yego nabyo turaza kubigeraho mbere y'uko aho tugera kuri aho ngaho nakomeje kuba muri ubwo buzima ntwite nkomeza kuba muri ubwo buzima bubi amfata nabi ariko papa yaje kugira aho arabimenya noneho papa we ubwe aranyicaza arambaza neza aranyibariza ku giti cye ambaza uko ibintu bimeze byose
Icyo gihe nari maze nk'iminsi igihe cyarageze mara nk'iminsi ibiri nifungiranye mu cyumba ntasohoka kubera nyine agahinda nari ndimo n'ibyambayeho byose. Icyo gihe ariko papa yari ahari bigenze gutyo, papa yibaza impamvu biramucanga araza arakomanga byose biza kurangira nyine mfunguye ambaza ikibazo. Papa wawe ubwo weekend yageze ukifunyanye cyangwa nukuvuga ngo kuko nge nari nzi igihe papa zira kuko papa yazaga nimugoroba nukuvuga icyo gihe papa yaje ari nko hari kwa gatanu nimugoroba nge kuva uwo mugoroba nkimara kwinjira mu cyumba ngiye kuryama kwa gatatu sinigeze nsohoka no ku cyumweru nukuvuga ngo nagumyemo iyo minsi yose papa kurya nacyo kuko numvaga nibyo byose nacyo bimaze kuko nayo mfite agahinda kenshi dem wa mugore nago yaza kukomangira ngo kubaze bite ko hari imirimo yapfuye oya nta kintu yigiye kuko kandi muri weekend yaramfataga neza nubwo ngo muri weekend ubwo papa nyine yagize ko ndyamye nk'ibisanzwe nkuko mama yowe yahitaga bikora nyine akari wubijyamo sorry ariko ntago ariko byagenze kuko nange nagumyemo iminsi ibiri yose ngumamo yibajije impamvu nyine nta uko mu gitondo twarahuraga mu gitondo akansuza nyine nk'ibisanzwe nyine nk'abantu babana mu rugo ariko icyo gihe ntago ariko byagenze aricyo cyatumye nyine aza ambaza impamvu nyuma yaho mbere y'uko mubwire ibyo byose yaraje nyine abona ko nyine hari ikintu cyahindutse kuko ninda yari itangiye kugaragara bigaragara nyine ko ntwite atangira kumbaza uko byagenze byose n'uburyo byose byagenze nanjye ndabimubwira icyo gihe mama yarari no muri salo ari kumwe n'umuhungu we nyine sinzi ibyo bari bararimo ariko njye icyo gihe papa yaje mu cyumba cyanjye ariho nabimubwiriye yego nibwo yaje kubimenya nuko ariko abimenya nyine ubona ko nyine atabyumva neza nkaho nyine ntabyumve neza kuko naje kumubwira ko ari nyine no kujya bibo mama ari we wabifashijemo musaza wanjye papa ntiyabyumva nyine ukabona nyine arababaye ariko nanone ntago ari kubyumva kubera ko yazaga muri weekend akabona umurimo muravugana neza yego nuko ndabimubwira mbona nyine aravuga ati hangane ntago yigeze antukanga ntoteze ngo kuki nyine utabimbwiye mbere hose kuko byose nabimubwiye mubwira n'impamvu buri kimwe cyose kuko nta kintu na kimwe nigeze amuhisha kuko icyo gihe numvaga agahinda kanyishe numva nyine nenda guturika n'umutima nuko ndabimubwira byose arangije aragenda bibaho abiganiriza umugore we abanza kubihakana amubwira ati umwana wawe ahubwo yananiranye nicyohe nta bwenge agira yirwa mu bagabo ahubwo nuko nanze kubikubwira mbere hose nyine nawe amubwira ibye amubwira ibitandukanye nge n'ibyo namubwiye ukumva nyine papa byabanje kumugora kugira ngo amenye ukuri nyine kwanya ko nyine uvugisha ukuri muri twe ku mwana n'umugore uvugisha ukuri kugira abashe kubyumva nyine byaramugoye ariko nyine nyuma yaho yaje kumenya ukuri abimfashamo aramumuriza arambwira ati umbabarire kuba naragutereranye ariko biraho nyine umugore nyine nawe turabana ariko papa nyine nanone papa ntago byigeze bimushimisha kuba yakomeza kubana n'uwo mugore bitewe n'ibintu yari yarankoreye na musaza wanjye yego bose batandukana ntago batandukanye ako kanya byaje kuba nyuma yego okay turasoje rero wakoze cyane kutuganiriza ni ubuhamya butari bworoshye ariko ni n'inzira umuntu aba yaraciye mu bitoroshye ariko umuntu wenda isomo riba ririmo ni ukujya umuntu atinyuka niba ari ikintu kimubayeho agatinyuka nyine akakivuga kugira ngo abashe gufashwa bitaragera kure kumva wenda yuba warabivuze kare ntabwo byari kuba byageze aho ngaho turagushimira rero sinzi na kindi kiri ku mutima wabwira abantu hanyuma tugasoza ikintu nababwira ni uko mu gihe habayeho nk'umuntu waba ari mu buzima nk'ubwo ngubwo nabayemo cyangwa hari ababurimo wenda babuze uko babigenza
bitewe nyine nitotezwa n'iterabwoba bitewe no kuba umuntu avuga ati nuvuga iki nzagukorera iki nyine ukagira ubwoba afite nkuhawe ugomba kwitekerezaho ukavuga se iherezo ryanjye ni irihe mora muri ubu buzima mbayo muri ubu buzima nta kuko hari igenda none ureba ukabona nta gisubizo ahantu ufite wo kuvana igisubizo niko nabivuga ukabona nyine ubayeho muri ubwo buzima ariko inama namugira nuko aba afite kuba yabivuga agashaka niyo yaba ari n'umuturanyi niyo yaba ari n'umuntu wabona basi ukaba open ukabimuganiriza ukamuganiriza kuri ubwo buzima bwawe kuko biragufasha yego icyambere nabagira inama nuko bajya bavuga niyo nama nabagira kuba bajya bavuga ntibabihishe ntibabigumane kuko iyo ukomeje kubigumana bikugiraho ingaruka zikomeye arizo twavuze yego abakwiye kubivuga kandi niba nk'umuntu uba gukora nk'ibintu nk'ibyo uwo muntu uguhora gutera ubwoba ntukajye umwitaho ubufite kubivuga kuko uwo nguwo uba guteye ubwoba ntukabimubwire ni wowe uri bugufashe yego ni wowe uri gufashe akaguha igisubizo niyo basi atabyemera nk'uko ubimubwiye ako igihe kiragira akamenya ukuri yego okay sawa cyane mwakoze cyane kuri kwicarana isomo rikomeye mugomba gukura muri kino kiganiro nitwa Patrick ndabashimiye ni Dream TV mukomeza kunogerwa n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi wakoze cyane kutuganiriza nawe nakoze cyane mwakoze cyane kuri kwicarana mukomeza kubana natwe umunsi ku munsi amore Imana bane nawe